Nibyo madame Louise Mushikiwabo yatorewe manda ya kabiri nk'umunyamabanga mukuru w'umuryango uhuza ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa akaba yatowe niwe wari umukandida wenyine kandi yatowe yamaze gushimwa n'abakuru b'ibihugu ndetse n'abari bayoboye intumwa z'ibihugu bitandukanye ashimwa imiyoborere myiza yazanye muri uyu muryango ashima icyerekezo yawuhaye ndetse ashimirwa n'amavugurura yakozwe muri uyu muryango ku buryo byashimishije ibihugu bitandukanye biwugize ikindi rero n'icyerekezo navugaga ibikorwa bitandukanye ari bijyanye na gahunda z'ikoranabuhanga ari bijyanye na gahunda z'uburezi kwigisha igifaransa ndetse no guha umwanya uhagije urubyiruko n'abagore kubaha amahirwe yo kugira ubumenyi no kwiteza imbere ibyo byose abakuru b'ibihugu ndetse n'abari bayoboye intumwa zitandukanye muri iyi nama babishimye cyane bikaba rero ari ibintu natwe bidushimishije kuko kubona uyu muryango uyobowe n'umunyarwandakazi kandi akaba yarabishimiwe n'ibihugu biwugize ni ibintu bihesha ishema igihugu cyacu ariko kandi bikaba binadusaba kugira ngo uyu muryango turusheho kumenyekanisha n'amahirwe abanyarwanda bashobora kuwukuramo bayafate yose bagire icyo uyu muryango wabamarira ibyo rero natwe tuzabifasha umunyamabanga mukuru w'uyu muryango kugira ngo intego zacu mu kujya muri uyu muryango nazo zizabashwe kugerwaho